Ni impanuka yabahaga na saine z'amanywa hafi yazwe nk'uri Shangazi mu kagari ka Kanazi mu murenge wa Ruharambuga aho abakozi bubakaga station ya petroli bari bagiye gukuraho imbaho bameneye beto ibizwe nka déconfrement maze birahubuka bigwira bane batatu barakomereka umwahita yitaba imana bari ku déconfrent étage muri make urabireba hasi nyine birangira ibaguye bari abantu hasi bari harimo abantu bane bari bane nibo bari barimo hasi ari kurebye bamwe babashije gusimbuka n'abandi twabafashe nyine kibahushije hariya urebye nubundi rwari rwongeye kugabura n'ubwa kabiri urw'amabuye rwari rwaguye rw'amabuye rwaraguye ruruhusha n'abandi n'ubundi twahise tubona nyine gikubise rimwe kuri rimwe yewe nkora hano dukora hano katima to gusanga itaka hariya tugiye kuba tubona kirahirimye bamwe abantu bari ku dekonfora kita kibagwira nyine batatu bavamo undi mwe cyo kimufata ahita yitaba imana tumaze kumukoma kano kanya ne twari turimo turi gukora mu itaka noneho bo bari gukuramo ziriya mbaho turebye munsi tubona ikintu kirahurudutse tuvayo twirukanka bamwe bari bavuyemo kibafatira mu muryango umwe aryamye hari haruguru yawe si ndaryamye hari ya munsi noneho umwe turamubura umukobwa umwe witwa Josiane yavuze ngo bakubitanye hari yavuye kuri wese arimo no kumuvugisha ngabona kirahubutse ngo mu gihe cyo kuvamo kiramutangira kubera ari muremure ngo yongera asubirayo bamwe mu bahakorera ndetse n'abahatuye bavuga ko icyo bakeka gishobora kuba cyateye impanuka ari uko bakoye imbaho icyubakwa kitaruma neza bakabasaba ko mu gihe bajya gukuraho imbaho bategereza kikabanza kikumuka kuko n'ubundi urukuta rw'amabuye rwahushije abandi Imana ikinga akaboko buriya biriya bintu babemenye kuri Noheli iminsi n'imikeya ntago iminsi cumi byago byaba byuma n'imvura kandi yarekere kugwa n'amazi hejuru yari ahari yari bitaruma kwirinda rero no kubanza bakabireka bikuma wenda bakazaba bya nk'ukwezi kuzuye ni bibisi kuko niyo bikozeho ubona bijenda ubona ari bishyashya ariko n'uwo mugabo pe byati babaje kubera yuko ni umukene nta kintu nyine nawe yifitiye umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mupenzi Narcisse yahamije amakuru y'impanuka ko yabaye hari kubakwa sitasiyo ndetse itwara ubuzima bw'umuntu umwe batatu barakomereka ku kibazo cyaba cyateje impanuka yavuze ko bikiri mu iperereza ni impanuka ikomoka ku nyubako aho mu masaha ya saa yine n'igice twamenye ko iyo nyubako igwiriye bamwe mu bayikoragaho tugikeka ko bari bane gusa aho batatu bamaze kujyanwa kwa muganga undi umwe wari wasigayemo ashakishwa akaba avanywemo mu kanya n'abaturage bahise batabara ndetse n'inzego zindi dukorana z'umutekano ajyanwe kwa muganga ariko bigaragara ko yaba yashizemo umwuka ni inyubako rero yubakwaga mu rwego rwo kubaka petrol station cyangwa se station ya peteroli bigaragara ko icyo bari bacyubaka ari inzu y'amaofisi yubakwaga ari nayo yagwiriye abantu umunarebye yitegereje atari umufundi niyapfa guhita yemeza icyayigushije ariko iperereza riri gukorwa riri buze kutugaragariza icyaba cyayigushije niba harimo n'uburangare harebwa iby'amategeko ateganya abantu bakaba bashobora no kubibazwa no kubiryozwa umuryango w'uyu muntu turacyakomeza kuwihanganisha tunawubwira ko twifatanyije nawo mu kababaro kuko natwe twahungabanyijwe no kuba hari umuntu wahatakarije ubuzima ubwo nk'umuco wa kinyarwanda turakomeza kubaba hafi dukomeza kubafata mu mugongo mu buryo busanzwe kugeza ubu murambo wa nyakugendera wajyanwe ku bitaro bya Bushenge mu gihe batatu bakomeretse barwariye ku kigo nderabuzima cya Kamonyi giherereye mu murenge wa Ruharambuga Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke shani kwa muganga pe njye mbona kwa muganga bararangara sinzi niba ari uko bababona bafite abantu benshi ugasanga ntibakwitayeho bubaye uretse bigatuma nyine umwana aza ameze uko aba ni bamwe mu byibu mu karere ka Huye mu Ntara y'Amajyepfo bavuga ko barangaranywe n'abaganga mu gihe cyo kubyara bakemeza ko abana babakurujemo kugira ubumuga butandukanye
nibwo muganga yaje abona ndunamya tufite iki kibazo nti ndumva naniwe ninire wahangaha bambwiye ngo ngiye kubyara iso ya minutes ubwo araza itancisha mu cyuma atavuga ngo amazi yashize mu nda ngo ni bahita abanyandikira ibikoresho njya kugura ngo bambage ariko umwana avuka naniwe nyine ahita amujyana muri kuvezi nyine urabona n'uyu mwana mpetse n'uruhinja ni nk'uruhinja n'ubundi kuko aracyafite ibiro birindwi ari umwana w'imyaka 8 urumva ko ari mutoya cyane kandi akabaye abandi bajya ku ishuri nawe ajya ku ishuri mutu mutuntu urumva ko ari ikibazo gikomeye ni kwa muganga pe njye mbona kwa muganga bararangara sinzi niba ari uko bababona bafite abantu benshi ugasanga ntibakwitayeho bubayiretse bigatuma nyine umwana aza ameze uko umwana akivuka uyu mwana yaravutse avuka bavuga ngo arananiwe bahita bamushyira mu byuma hano amaramo iminsi ine mu gutaha twaratashye ukabona ntameze hari ukuntu akana nyine gatangira ubona ko kazi kuvuga noho we ntabwo yavugaga nta nubwo yakoraga nk'iby'uruhinja noho n'ijosi rikajya rigera ryari rikajya umukecuru arambwira ati umwana wabyaye si muzima akura atyo ngeraho njya kumuvuza ahantu ikibirizi hari ikigo cy'abadage ngiye mu badage barambwira ati se nta kintu na kimwazi ndavuga ati nta na kimwazi ntiyumva ati ntiyumva ntavuga ntiyicara ntiyicara ntagenda ubwo yari amaze kugira nk'imyaka 2 yavutse ananiwe noneho mubyariye ku kigo nderabuzima cy'isimbi banyohereza kabutare tugeze hano yabayemo icyumweru mu byuma umwana turamucyura mu gihe cyo gukambakamba negereza ku mwana kambakamba negereza ku mwana avuga papa cyangwa mama ndabibura bakomeza bagaragaza imbogamizi ziri mu kurira abana babo none se ubu nago naguha nk'umwana uyu ngo sigira umwana ari mu bandi ntibibaho uyu ni wowe nyine uramwimenyera kuko niwajya guca ikiraka wapi none se no kwituma se kabinyamo nk'abari njye ubikora nta na kimwe ku murongo wa telefone twavuganye na Dr. Mfitumukiza Jerome muzi w'ibitaro bya Kabutare avuga ko kuvuka k'umwana unaniwe bishobora gutangirira ku gihe umubyeyi atwite atabasha kwipimisha neza kugeza ku buvuzi mu gihe cyo kubyara biragaragara ko umwana wavutse ananiwe koko aba afite ubumuga rimwe na rimwe n'umusaruro yategerezwaho mu gihe kiri imbere ubari hafi ya ntawo kubera ko ubwonko butateye imbere kandi buba bwaragize ikibazo muri iyo prosesisi yo kuvuka k'umwana dutegereje umusaruro wo kugabanya ibi bibazo ku nzego nyinshi cyane ariko by'umwihariko urwego rw'ubuvuzi urwego rwo muri kominote ahantu umuturage yaturutse ndetse n'urwego rw'umuturage ku giti cye uwo mubyeyi utwite umubyeyi bipimishije inda neza bidufasha kugira ngo tumenye ibibazo yaba afite mu nda hakiri kare n'umwana yaba afite kugira ngo bitazagaragara umubyeyi abyara icyo ni icya mbere kandi hakurikije randevu nziza neza bidufasha kuvumbura ikibazo umubyeyi yagira tukacyitaho hakiri kare kugira ngo wa mwana azavuke koko ameze neza akomeza yemeza ko n'umubare w'ababyaza ukiri muke ngo nabyo bikiri imbogamizi mu kubyaza haracyari icyuho cy'ababyaza badahagije bakiri bake bisaba ko habaho no kongera umubare w'ababyaza inzobere zize kubyaza ababyeyi kugira ngo dutange n'uwo musaruro wa mubyeyi igihe cyose agere ku kigo cy'ubuvuzi abashe gufashwa akomeza atanga inama anasaba ababyeyi kudakoresha imiti yitwa ya kinyarwanda mu bikorwa byo kuzingura ndetse no kwirinda gufata imiti utandikiwe na muganga mu gihe umubyeyi atwite ngo kuko nabyo bihungabanya imigendekere n'imigirire mu gihe cyo kubyara naho ikibazo cy'umubare w'ababyaza ukiri muke Minisiteri y'ubuzima mu Rwanda yabigarutseho kandi ko iri kugerageza kuziba icyuhongerwa umubare w'ababyaza witezwe ko kuzagabanya bimwe mu bibazo bamwe mu babyeyi bagira babyara Jean-Vic Kamanzi, BTN TV, Mwanamajyepfo Rwanda. Aho! Buri wa kabiri mu turere dutandukanye tugize Intara y'Amajyepfo. Ubuyobozi bw'intara bwashyizeho gahunda y'igitondo cy'isuku. Ni gahunda usanga yitabiriwe n'abaturage batandukanye by'umwihariko ubuyobozi bw'akarere.
ndetse n'inzego z'umutekano. Kuri uyu wa kabiri abaturage bari bifatanyije n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ndetse n'inzego z'umutekano zikora umuganda w'igitondo cy'isuku. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere, Rusiribana Jean Marie Vianney, aganira na BTN TV avuga ko ngo kuviga gahunda y'igitondo cy'isuku yaza yagize akamaro kenshi mu baturage batuye muri aka karere ka Ruhango, by'umwihariko ngo mu kubigisha isuku haba ku mubiri, mu ngo zabo ndetse n'aho bakorera, byahinduye imyumvire myinshi ya bamwe mu baturage batuye muri aka karere ka Ruhango. Ibigaragaza ko abaturage batuye muri aka karere ka Ruhango ngo bafite isuku ihagije. Hari intero igira iti isuku ni isoko y'ubuzima, kandi abaturage bafite ubuzima bwiza nibo bakora, nibo babasha kwiteza imbere, nibo babasha gukora imirimo yose. Yego. Niyo mpamvu rero gahunda y'intara y'amajyepfo y'igitondo cy'isuku by'umwihariko mu karere ka Ruhango twayigize umuco, aho abaturage, ubuyobozi n'inzego z'umutekano tuzindukira mu bufatanye bwo gukora isuku ahantu duhurira, ahantu hatandukanye cyangwa aho twageneye mu ngo z'abantu. Rero icyo biba bigamije ni ugukangurira abaturage kugira umuco w'isuku, na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ahora adukangurira, kandi tukayihera ku mibiri yacu, tukayihera mu ngo iwacu, tukayizana aho dukorera n'aho tugenda. Rero isuku ni isoko y'ubuzima, ahari isuku umuntu wese yishimira kuhagenda no kuhaba no kuhakorera. Niyo mpamvu tuba twazindukiye muri uyu muco wo kugira gutya kugira ngo Ruhango yacu be Ruhango ikeye nk'uko ari intero yacu ya Ruhango ikeye. Hari abaturage mu kazi kabo aho batuye ubona byaratanze umusaruro, ndetse n'aha ngaha tuba duhurira dukora igitondo cy'isuku habonekeraho no gutanga ubundi butumwa bujyanye n'iterambere ry'abaturage. Abaturage baganiraga na BTN TV bahamya ko ngo kuva ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango bwabigisha gukora isuku ngo byagize akamaro kanini mu mibereho yabo ya buri munsi, aho banifuza ko ngo ahubwo utundi turere twagakwiye kuzaza tuza tukabigiraho, ngo kubera ko umuturage utuye muri aka karere ka Ruhango yamaze gusobanukirwa neza n'ibyiza byo kugira isuku. Gahunda y'isuku tubona ari nziza, akaba yatumye byatumye dusobanuka rwose neza. Isuku igaragara ku mihanda, ku rugo iwacu, isuku tuyihera kuri twebwe, nta kibazo byatubona ari byiza. Icyo namaze kubona mu byerekeye ubuyobozi muri gahunda za leta zose zisa nk'aho hari icyo zikanguriraho abaturage, nko ku ruhande rwanjye kuva batangiza ibikorwa byose, ibikorwa remezo, ibikorwa bitoza abantu icyo bakora, nuko kenshi byagiye bingira umumaro cyane cyane bigasa nk'aho bifungura abantu kugira imyumvire n'imitekerereze mizima, kandi noneho bikarushaho no kwagura ubwonko no kwagura uburyo abantu barushaho kujya imbere, aho kugira ngo barusheho kujya inyuma ahubwo barushaho kujya imbere. Muri iyi gahunda y'igitondo cy'isuku usanga yitabirwa n'ingeri nyinshi zitandukanye. Bamwe mu rubyiruko nabo bahamya ko iyi gahunda ifite akamaro kanini cyane, ndetse ngo ituma n'inzego z'ubuyobozi zihura n'abaturage bakumva ibibazo byabo, banaboneraho gushishikariza abandi kuzaza bitabira iyi gahunda ngo kugira ngo barusheho kuzaza baharanira kugira isuku mu buzima bwabo bwa buri munsi. Iyi ni gahunda nziza cyane twishimira, nziza kuko ituma duhura n'abayobozi bacu, yaba meya, yaba vice meya, yaba ubuyobozi bwa polisi ndetse n'ubuyobozi bw'abasirikare na RIB, bigatuma duhura nabo tukamenyana nabo, bigatuma tunisanzura, tukaba tutagira ikibazo ngo tuve mu rugo ngo ntitwagira hariya kuko tuba turi kumwe nabo, bakaduha n'umwanya wo kuvugana nabo. Hashize imyaka igera kuri ibiri iyi gahunda y'igitondo cy'isuku izanywe mu ntara y'amajyepfo. Buri wa kabiri usanga iyi gahunda yitabirwa n'abaturage, gusa ariko bamwe mu baturage bakomezaga kugenda batayishimira bitewe n'uko wasangaga amaduka abacuruza hafi ya bose bafunga kugira ngo bitabire iyi gahunda bakayisubiramo ari uko bavuye gukora uyu muganda. Bamwe mu baturage ariko bemeza ko yatangiye kugira akamaro kanini cyane mu kunoza isuku, haba ku mibiri yabo ndetse na mu ngo n'aho bakorera. Mu mboni y'umunyamakuru muri aka karere ka Ruhango ubona ubwitabire bwaragabanutse ukurikije uko iyi gahunda yari yaratangijwe na mbere, ahubwo ugasanga inzego z'umutekano arizo ziganza cyane mu gukora iyi gahunda yo kunoza igitondo cy'isuku. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha ni ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'amajyepfo.